Chuti bakunzi babaho neza, bahaye ikaze aho muherereye hose, bahaye ikaze aho muri mu mpande zose zitandukanye, mwese abadukurikira muri mu bihugu bitandukanye, mwese abakomeje kutwereka ko turi kumwe, mwese abakomeje kutwereka ku ibyo dukora ari mwe tubikorera, mwese bifurije kugubwa neza no gukomeza kugira ubuzima buzira umuze nk'uko marambi bifuriza muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima. Ndabakunda cyane, muri abagaciro. Hari umukunzi wacu uri mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda yari yatwandikiye atubwira ko afite ikibazo cy'umwuka mubi, impumuro mbi iva mu mazuru no mu kanwa ariko iturutse mu nda, agatura n'imibi izana umwuka unuka. Mbese afite ikibazo cy'impumuro mbi, afite ikibazo cy'umwuka mubi uva mu nda ye. Yatwandikiye ababaye ubutumwa burebure cyane, atubwira ko umugabo we batagihuza urugwiro, mbese atakimubona, akaba ari ikibazo kimuhangayikishije cyane. Uyu munsi rero nkuzaniye umuti, umuti uvura impumuro mbi yo mu mubiri, ibiri mu mubiri wawe iterwa na bakteri zitandukanye, haba mu kanwa, haba mu mazuru, haba mu gitsina, ku bantu bagira impumuro mbi mu gitsina. Uyu muti ni umuti wica izo bakteri ziri mu mubiri wawe, ukawusukura umubiri wawe ukamera neza mu gihe cy'iminsi 15 gusa. Ariko nk'uko mumaze kubimenyera, mbere y'uko nkubwira umuti ndabanza nkakugira inama ukamenya uko ugomba kwitwara n'uko wakwirinda, dore ko nk'uko murambi kubwira kwirinda biruta kwivuza. Inama ya mbere nakugira, niba ugira impumuro itari nziza iguturukamo, niba ugira icyuya kitari cyiza, niba ugira impumuro mbi iva mu kwaha, niba ugira impumuro mbi mu gitsina, niba usura umusuzi unuka nabi cyane, inama ya mbere nakugira mbere y'ibindi byose ni ukunywa amazi ahagije, byibura ukajyunywa litiro 2 z'amazi ku munsi. Kunywa amazi ahagije ntabwo bivuze kuyanywera rimwe. Hari umuntu umva ngo kunywa amazi ahagije agafata igicupa cya litiro akagikubita ku munwa akakigotomera mpaka kimazemo, ntabwo ibyo ari byo bivuze kunywa amazi ahagije. Ahubwo ushobora kujyunywa ikirahure buri saha, ariko ukamenya amazi wanyoye, ukamenya neza ko litiro 2 wazinyoye ku munsi. Amazi ni ingenzi. Nagira inama abantu bose muri rusange muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Inama nabagira abakunzi babaho neza ni uko twanywa amazi ahagije ku munsi kandi tugakora imyitozo ngororamubiri. Amazi asukura umubiri wacu kuko virusi mbere yo kugera ahandi hantu hose mu mubiri ibanza gufata mu mihogo. Iyo unywa amazi ahagije za virusi zikamanuka zikajya mu gifu, igifu kikaba cyasi kikavanga ibyo wariye na za mikorobe. Ubu ufite amahirwe yuko izi mikorobe zishobora gusohokana n'umwanda ntizibe zakwirakwira umubiri wose. Ikindi, gukora imyitozo ngororamubiri, iyo ukora siporo biriya byuya bigusohokamo bivamo, bituma utwenge tw'uruhu tuzibuka, imyanda igasohoka, amaraso agatembera neza mu mubiri. Iyo umubiri wawe ukora neza, iyo ugize ikibazo cyo kwandura virusi yariyo yose harimo na coronavirus, iyo ugize ibyago ukandura virusi yariyo yose, unywa amazi ahagije, ukora siporo, umubiri wawe ubasha kwirwanaho, wanabona umuti ugakira vuba kuko umubiri wawe uba ukora neza. Bakteri rero n'amavirusi byinjira mu mubiri wacu nibyo bituma turwara, nibyo bituzahaza, nibyo bitwica, kubera ko usanga abantu benshi iyo umuntu yumva ari muzima nta kibazo afite ahugira mu mirimo ye, agahugira mu byo ashyize imbere mu buzima bwe bwa buri munsi, ariko ntabashe kwiyitaho,
ntabashe kumenya ko uyu mubiri ari rwo ruganda dukoresha, uyu mubiri ari wo uduha kuba twakora n'ibindi, kuko mu gihe udafite umubiri muzima nta na kimwe wakora, nta kintu wakwimarira udafite umubiri muzima. Ikintu cya mbere ni ukubanza kubaka umubiri ukagira ubuzima buzira umuze, hanyuma wa mubiri ukabona kukoresha ibindi ariko nawo wawitayeho. Dore rero umuti mwiza uzasukura umubiri wawe, umubiri wawe ukamera neza, ugashira impumuro mbi yavaga mu mubiri wawe, umubiri wawe bakteri zigapfa, umubiri wawe ukagira ubwirinzi, abasirikare b'umubiri bakongera bagakora neza. Uragenda ukarandura ikinetenete, wamara kukirandura ukaza ukakironga neza, ukacyoza neza, hanyuma ukagenda uvunaho gatoya uhereye ku mutwe. Ubwo wateguye akantu keza kogeje neza, uza gushyiramo uyu mushongi w'ikinetenete, hanyuma ukajunywa ikiko kimwe cy'umushongi w'ikinetenete buri munsi. Ushobora kunywa uyu muti mu minsi 15, yaba ntakirahinduka ukongeraho indi minsi 15. Nyuma y'iminsi 30 uba umeze neza cyane, umubiri wawe umeze neza, uri gukora neza, nta ukikwinuba. Niba wajyaga guseka uri mu bandi ugapfuka ku munwa, ugatangira guseka neza wisanzuye nta rwikekwe. Murakoze cyane, mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima, urambifuriza kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Mbashimira cyane mwebwe mwese, ari wowe wamaze gukora subscribe kugira ngo nawe udutere inkunga yo kujya udutiza amatwi, ukadutega amatwi, ukatwumviriza, ni inkunga ikomeye cyane. Ndabashimiye cyane, mukomeze mugire ibihe byiza. Arabarwaye barwara ubukira, ndetse na utararwara ndakubwira ni komeza wumve inama, ukomeze wirinde. Kwirinda biruta kwivuza.